Dini siporo. Ayo ngo nashaka usi. Nsanze zishize. Ngembonye nyine ikivide gi imodoka ikinguka bivide biranuka mu muhanda bigura amatara. Ibyo bintu ni fresh angaha. Inzoga twazinyweye twasinze. Ibi byabaye ahagana ku isaa 6:45 bishyira saa 7 z'amanywa aho imodoka yari itwaye ibinyobwa bya Skol yari ifite plaque RAD 617 S yari ikubutse ku ruganda mu Nzove ikimara kurenganya uyu muhanda wa Rutonde ifasha wa Kinyoni yerekeje mu mujyi wa Kigali kugira ngo izi nzoga zigezwe ku bacuruzi nibwo urugi rw'inyuma rwaje gufunguka amakesa barara mu muhanda abagwiriye umumotari wagendaga ku bw'amahirwe ntiyahatakariza ubuzima ariko moto yo ngiza kwangirika we nari ndi mu kujya muri Kigali imodoka nawe Bamwe mu baturage bavuga ko nubwo habaye ibi byago ku bw'amahirwe ntagira uwatakariza ubuzima ngari kubo bahahembukiye icyo bashimangira ko ngo voka y'umutindi ihanuka ihiye nsanze zishize ngembonye nyine ikivide gi imodoka ikinguka bivide biranuka mu muhanda bigura amatara ibyo bintu ni fresh angaha inzoga twazinyweye twasinze imodoka yagendaga nyine icyo gikima kirafunguka bita bigwira motari nyine nkase nk'abaturage twigenderaga kuko iyo burarwa yaguye nyine ubugomba kunywa tu nta ni Skol ayo ngo nashaka usi nakoze nkweye tuno tuntu nanjye nk'umunani cyakoze ko ndatunkweye yenda zinkweye nk'umunani kuko ndetse tuntu umunani ko nyine gusa se ubwo ndacyanywa aho ubwari baje gutabara dusanga nubone nyine yagoye wira barguraje none ubwo ngubwo umumotari we agiye yirukanka ahungisha amagara ye ibikese biramanuka amakese mu kumanuka ni kamuguyeho bishobora kuba bitari bifunze neza kuko ukuntu bimanutse iyo iricugushije icugushije zita amakesi ahita avamo amakesi niyo bagonganye na motari imana niyitabaye kuba nta kintu babaye uri ukomeretse ni gatonya akomeretse nta kibazo umushoferi wari utwaye y'imodoka ya Skol yaruciye ararumira yirinda kugira icyo atangaza ku cyaba cyateye impanuka dore ko abaturage bavugaga ko ngo yaba ari urugi rwafunzwe nabi cyangwa se bakaba bari bibagiwe kurufunga abaturage bongeye kwifatira ku gahanga polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda ngo kubera yuko batinze gutabara ngo babe habasha gupimwa iby'iyi mpanuka uyu mumotari abe yabasha kurenganurwa nanjye ndi umunyonzi hano mu muhanda natwe ibi ngibi tuba tugomba kubibonera isomo ntabwo natwe tugomba kwirukanka inyuma y'imodoka ipaki tutazi ukuntu byageze nawe ushobora kwirukanka inyuma ugasanga nk'igifuka kiramanutse gise kikwikubitaho mu mutwe ahubwo ugomba kwigira inyuma ukayigendera kure abapolisi ko batari kuhagera nabo ntabwo ntabwo bamenye ibyaba ariko ntabwo amaze nirashize n'umwanya munini polisi irahagera iri kwacu ikitambukira ikareba gusa ikigenda BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi arefo biriho ni ndende kuko kenshi wumva wende n'abantu babagaba bavuga ngo ujya kwa kakazi uri kumwe n'umuhungu ntabwo bakaguha uri kumwe n'umukobwa ntabwo bakaguha baguha umukobwa bitewe nyine n'ikintu wenda amushakaho ugasanga niba uri kumwe n'umuhungu umuhungu arakabuze ariko umukobwa arakabonye si uko wenda kurusha ubwenge ntabwo nuko nyine hari ikintu umukoresha agushakaho cyane bibaho nimba utemeye gutanga iyo ruswa gusabye kandi hari ubundi ushaka kuyitanga kanatarabyize byanga bikunda wa wundi ni we ari bahakaze muri rusange mukabona hagakozwe iki ngo ibyo bintu bicike nge ikintu numva cyakorwa muri rusange hakoreshejwe uburyo bwo kwapuranga akazi hakoreshejwe ikoranabuhanga ku buryo uburyo gukora akazi utahuye n'umukoresha wawe ukaza nyine ari akazi uje gukora gusa ruswa yo iri hejuru kuko
umuntu yasoje kwiga kugira ngo uzabone akazi ni ibintu biba bigoye ariko cyane cyane ku bana b'abakobwa bo ruswa biri hejuru cyane urumva uko usanga nk'umuyobozi kujya guha akazi agusaba ruswa y'igitsina cyangwa no cyane cyane atwe nko ku bahungu usanga basaba gutanga amafaranga kujya abona ku kazi rimwe na rimwe wanatanga ukabutana akabona hari igihe wenda bamwe na bamwe baba batari tubare hari igihe ushobora kuba warize combination runaka ugasanga tubare wenda nka wize nka TTC soje kwiga ugasanga ndugiye nko gusaba nk'akazi mu kigo cy'amashuri bitewe nuko ufite iyo mpamya bushobozi kwemera kuba wabikora ariko ugasanga wenda harundi wizirinde shami runaka we kuba atanze ruswa agiye mu kazi ugasanga wowe ntukabonye cyane umwana w'umukobwa agiye kwaka akazi agiye gukoreshwa na shebuja henshi iyo badahuje ngo bitsina ni kuvumbwa ntabwo ngo amuha akazi ndetse iyo abonye nk'indi ku ruhande ushobora gutanga ya ruswa kugira ngo bararane uriya niyo aba yarize afite diplome aramuhakanira akazi kakabona wabundi utaranize ikibazo mfite ni cy'umugabo twabyaranye utashaka kumfasha twahuriye muri ibiji niho nakoraga ndi umukirina kije yaraje kureba imodoka ambaza amafaranga duhembwa ndamubwira nanjye avuga ngo ni make ngo nzazamo akazi icyo gihe cyajya amyaka nimero yanjye arahamagara ati wazaje kureba ahandi nakwemerera akazi njyayo ntihari akuruyenzi nsanga ambwira ko garden moteri yitwa Charles garden moteri ariye ari ashaka kumama akazi ngezeyo arambwira ati rero nzaguhamagara mubwire iryo uzatangirira mbonye bitsinze naramuhamagaye n'umwana ise ka kazi bimeze bite arambwira ati manager wanjye hari ibyo yavuganye n'umukozi ari kuzasimbura ntago akazi ke kaboneka ariko nagenda nzakubwira ubwo byarambwira ati ubundi waretse tugakundana ubwo rero ndabise nta mugore ufite arambwira ati nta mugore mfite nyine icyo gihe cyagera turakundana byarananirinda mubwiye ko ntwite arambwira ati reka twikuremo ndabyanga njyanze arambwira ati nzizizire buri kimwe cyose ejo bundi kuri 20 byaho nabyaraga ntamuhamagaye ati nabyaye se wambwira amazina y'umwana arambwira ati nunsakurise nicyo jambo yanshubije ahita nkupfa ndifuza ko narenganurwa akamfasha yitwa nde umugabo yitwa Karibu Ngucarese njyaho nagerageje kugana yaniraga ubwoba ngo ni simurusha amafaranga ngo nzagende nta kibazo kwa kwa ruswa y'igitsina rero njya mbyumva cyane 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 nka bano barangije kwiga urabona mani hari igihe umuntu ava kwiga yenda asoje amashuri ye yisumbuye cyangwa se kaminuza akumva ko ataza ngahere kuri ka kantu gato urugero ashobora kuva muri kaminuza yenda urabizi hanze hano ubuzima bwo hanze nagaho bumenyereye cyane ku buryo ahita akora ikintu cy'imbaraga ugasanga agiye gushaka akazi yenda karengeje ubusobozi bwe karimo gafite umushahara ataranakoraho ariko ugiye kumuha akazi akaba yamubwira ati kugira ngo kabone urabigenza gutya akabona ko nta mwaka amafaranga atari buyabona akavuga ati yoke turaryamana kugira ngo ubone akazi ibyo bintu njya mbyumva mbere yo kugira ngo utange igitsina banza utekereze ku buzima bwawe ese nutanga iyo ruswa y'igitsina sava uzabona ako kazi ariko ntabwo uzatekereza ku ngaruka zizava kuri wowe no muri kwa gutanga ruswa y'igitsina urugero ushobora ngo gusama inda ese uramutse utwaye iyo nda ukabona n'ako kazi iyo ndi izakwemera gukora ako kazi wasabye nta muntu wagutenda ni wazaguheraho kwirukana kuko uzaba uri kwica akazi icya kabiri uzashobora kugira ubwandu yenda ubwo bwandu nabwo buzaguhangayikisha akazi k'abandi utangire kukica yenda nibwo utakica ariko ubuzima bwawe uzaba ubworetse kurusha kwa kundi we wagahere kuri duke twawe kugira ngo ubone kuri ka kazi wifuza urumva ibyo bintu ajya kubikora ari amarangamutima ye ku bwanjye inama wenda namugira ku marangamutima yakosora amarangamutima yo kumva ko atari byiza kuba yatanga uswa y'igitsina cye ntabwo ari ibintu byiza yaca mu zindi nzira agashakisha niba ari ako kazi yarabonye yabona n'akandi.
Ishuri rya Groupe Scolaire Ndangaburezi aravuga ikibazo cy'umwana w'umukobwa w'umunyeshuri ufite imyaka 17 y'ubukure. Uyu mwana w'umukobwa biravuga ko ngatakiga bitewe nuko ngo umwarimu yamutinda bikamuviramo kubaretse ishuri. Uyu mwana w'umukobwa kuri basigaye biwabo nyamara ngo wamutinda nta kintu amufashije. Ahubwo uyu mwarimu yaje no gutoroka nta kiba muri aka karere ka Ruhango. Uyu mwana w'umukobwa tutashatse kuvuga amazina agana na BTN TV avuga ko ngo kuva yatwarinda kuri ubu ngo byamugize ingaruka nyinshi zikomeye cyane cyane zo kureka ishuri kandi ngo yarageze mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye. Nyamara avuga ko ngo wamuteye inda nta katagize murega mu nzego zitandukanye ariko ntago bigeze bamufata. Kuri bavuga ko ngo ubuzima bayemo ari ubuzima bumugoye aho yifuza ko ngo inzego zahaguruka maze zigashakisha uwamuhemukiye akamutera inda akiri muto. Uyu mwarimu ntago yigishaga mu kigo cya Groupe Scolaire Ndangaburezi uyigishaga mu ishuri baturanye n'ishuri rya Sainte Trinité do Ruhango iherereye muri uyu murenge wa Ruhango ngo iho ngo uyu mwarimu ngo yigishaga. Nyine ikibazo ninge wakorewe icyaha cyo guterwa inda. Nibaza impamvu n'uwo muntu nyine adafatwa. Niga ku Ndangaburezi Level 5 Electricity. Babo ni Nyanza. Nibaza impamvu nyine adafatwa kandi turavugana buri munsi. Ingaruka byangezeho nuko ntari ku ishuri iki gihembwe ntabwo nakize nk'uko nari kukiga. Nk'ubu nariyigishije kandi nakabaye ndi kwigishwa nyine n'abamfasha. Nta bundi bufasha abama kwa muganga nyine ni ugupima inda bakareba niba umwana ameze neza cyangwa nta kibazo afite. Nyina umubyara nawe umunyamakuru BTN TV yagerageje kumuhisha isura ndetse agerageza no guhindura ijwi gusa ariko nawe avuga ko uyu mwarimu ngo yagakwiye gushakishwa bitewe n'uko ngo yahohoteye umwana we ngo akaba yaracikishirije amashuri akaba yibaza ubuzima bw'uyu mwana we ubiwuzagana bukamuyobera. Avuga ko ngo uyu mwarimu yagakwiye gushakishwa byibuze ngo akamufasha no mu mibereho itandukanye ubundi cyangwa se ngo agashakishwa agakurikiranwa n'ubutabera kuko ngo yahemukiye umukobwa we akamutera inda bigatuma atakaza amasomo ye akava mu ishuri. Umwana wanjye afite bamuteye inda yiga mu Ndangaburezi inda iterwa n'umwarimu wigishaga kuri Trinity ku kigo cya Sainte Trinity. Ubwo noneho rero twebwe kubimenya twabimenye nyine bitinze. Tukimara kubimenya rero twagiye nabajije umwana musobanuje ambwira uwamuteye inda ko ari uwo mwarimu. Tujya kuri RIB mu Ruhango. Ngiye kuri RIB mu Ruhango rero nibwo baje kumufata ahita basanga yagiye. Icyo nifuza ni uko umwana wanjye ya kumurenganura no kuvuga ndashaka yuko uwo musore aboneka akabonekaga agakurikirana. Yitwa Hategekimana Dani. Vugana ahubwo we ntabwo atumenyesha nyine ahantu ari ni kwa kuduhamagara tubaza ngo mumeze mute ngo makuru yanyu tukamuga ngo turaho gusaba ari ukujya nanjye ndebe yuko yazageraho wenda nkazamenya ahantu abari. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV ajya kubaza ubuyobozi bw'iri shuri uyu mwana w'umukobwa yigagamo mu kigo cya Groupe Scolaire Ndangaburezi ngo tubaze nimba hari icyo bakomeza kumufasha mu myigire ye cyangwa se nimba ari ubuvugizi bashobora kumukorera. Uyu murezi wakoze ibi wamuteye inda akaba yashakishwa agashyikirizwa ubutabera. Tukigera muri iri shuri ry'Indangaburezi umuyobozi w'iri shuri yamaze kumenya ko hinjiye umunyamakuru ubundi yinjira mu biro byarafunga kugeza ubwo niyongeye kwemera kuvugana n'itangazamakuru. Umurongo wa telefone twamuha magaye ntabwo niyatwitaba. Naho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango umunyamakuru wa BTN TV aganira n'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukangenza Alfonsina avuga ko iki kibazo ngo bakimenye ndetse ngo batangiye kuganira n'umuryango w'uyu mwana kugira ngo bakurikirane ikibazo cye haba mu myigire ndetse no mu buzima busanzwe. Kandi turakurikirana ikibazo cye n'ubuyobozi bw'akarere twarakimenye. Twatangiye gukurikirana rero ikibazo cye ukekwa ko yamuteye inda ni umwarimu. Akimara kumenya ko turiho tumukurikirana yahise atoroka ubu turiho turamushakisha. Ntabwo bikwiye ubundi, umurezi ni umuntu urera umwana akazavamo umugabo cyangwa akazavamo umugore. Ntabwo umurezi yakarebeye umukobwa mu kumukoresha imibonano mpuzabitsina ahubwo yakabaye ari wawe ndamugira inama y'uburyo yitwara kugira ngo ubwoko azavemo umubyeyi mwiza. Rero abarezi ndabagira inama ko
iki kidakwiye mu ndangagaciro zacu ntabwo icyo rwose kirimo baba baratumwe kurera abana ntabwo baba baratumye si ubwa mbere humvikana ibibazo nk'ibi by'abarezi bakunze guhohotera abanyeshuri cyane cyane mu ishuri rya Sainte Trinité. Umwaka washize humvikanye abarezi nabo bataye muri yombi bakekwaho gutera inda umwana w'umunyeshuri kugeza nabo ngo baje gufatwa bari kumufasha kuyikuramo. Abo barezi bakekwagaho iki cyaha bamwe muri bo baje gutabwa muri yombi kugeza na n'ubu baracyakomeje gukurikiranwa iki cyaha bafunze. Uyu murezi nawe wakoze iki cyaha cyo gutera inda umwana w'umunyeshuri wigaga mu kigo cya Groupe Scolaire Ndangaburezi nawe ngo yaje gutoroka ariko inzego z'umutekano zifatanye n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ngo ziracyakomeje gushakisha uyu murezi kugira ngo atabwe muri yombi ashyikirizwe ubutabera. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samson. Aha ndi ni mu karere ka Ruhango, ndahazwi cyane nk'ikibingo ku ishuri rya Groupe Scolaire Ndangaburezi mu ntara y'Amajyepfo.